mutima wawo babara ninge wisanze mbabara sichaka kugukumbura ndashaka kuguhorana mu mutima wanje niyo tabu wanje yola No, aya ni amazina y'akazi ariko amazina y'ababyeyi nene yababwira nta kibazo nitwa Iradukunda Ruwanje niko ababyeyi banjye banyise ya yego ya kazi kazina k'akazi kakaba yitwa Gaju Dynami yego Gaju Dynami ya Gaju Dynami ko numvise uririmba neza urakoze cyane urakoze ibyo bintu ko kandi ari ubwa mbere nkumvise na nakubonye yego nago nkunze kubijyamo cyane kuko ndiga ndi umunyeshuri nago rero nkunze kubijyamo nago mbiha umwanya cyane ariko I know ndi nsoza kwiga nabizi ko nzabijyamo fresh kandi bikagenda neza ya Gaje Dynami wiga mu wakangara ese se byo ari ibanga yego ni ibanga umuziki ukomora he Gaje umuziki Dadi yajyaga ambwira ko nyine papa wiwe yari umuhanzi akaba musizi nyine urumva ko yari umuntu usaya mu nganzo niko twabivuga mu Kinyarwanda niyo mpamvu nanjye nyine nshobora kuba ariwe nabikomoyeho kuko nabyisanzemo yego ufite indirimbo zawe cyangwa ukora karaoke ukora umuziki bwoko ki no njya nkunda kujya nko mu bukwe kuririmbira abageni ikindi nyine mfite n'indirimbo mfite indirimbo nakoranye n'umutipe witwa Genti ni korabo yego ariko kuri iyo ndirimbo aho sampo sampo naririmbye nayo baha nta kibazo yego wa mama hirwe yo kumenya aho utaye aho twahuriye mahora amanywa nijoro Negereje kuwa ko nderuka hanyura ye Hari ubwo njya ntekereza ku munsi umwe nza kubona maze nkishima ye nkanezerwa ye uramutse ubyemeye naguha urukundo utigeze ubona akuva wabaho utigeze ubona hey kuva wabaho ese ndamutse nkubonye wankundiruka nkunda ngaho mbwira boy ese wankunda yushenge hey ese wankunda yeah hey ese wankunda yes niyo ngiyo Okay, navuga ko ari nk'igihe kiba kitaragera ariko I know igihe kimwe kizagera bicemo fresh. Yego. Ni indirimbo imwe ufite. Yego, yo ni indirimbo umwe mfitanye n'uwo mutipe nakubwiye witwa Genti. Yego. Niyo yonyine mfite kuko nago nigeze mbiha umwanya cyane ku buryo nyine nabijyamo kuko mbona nyine byatuma ntiga neza. Kandi nyine nakubwiye ko ndi umunyeshuri yego ndirimba mu bukwe bararitswe rwose indirimbo za kera za kinyarwanda kuko njye nkunda umuco wa kinyarwanda yego guyu n'umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabiye umugisha data wo mu ijuru nk'uko tera washingiye adamu na eva ubane nabiteka ryose umugisha aba bombi amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe umugisha aba bombi
badashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe yego niyo ngi gaju abe natunguwe nkuko bimeze burya yego nuko bimeze umuntu ufite ubukwe ntiyagushaka yego yanshaka nta kibazo kuko nyine oya ntabwo biri hejuru cyane twavugana kuko ntabwo yabari ubwa mbere naba mbugiyemo nsanzwe njya mu makwe yego kuko indirimbo za kinyarwanda nanazikunda imana ikomeye urakoze cyane urakoze cyane oya ntabwo igomba kuryama na nubwo igomba gupfa ubusa yego kuko I can do whatever kugira ngo nyine ibintu byanjye bigende neza yego hari umuntu ukuri inyuma muri ibi bintu oya urumva ushobora kutazazima ni ikibazo nibajije uri kuririmba iyo dushobora kuzakubura hari umuntu ukuri inyuma supportinga cyangwa aya nawe ariko ndatekereza nyine nimba ijyamo neza ntabwo byabura yego urateganya iki ndateganya gukora ikintu cyose cyatuma nyine impano yanjye itera imbere yego uru ruganda urimo ni izihe mbogamizi ujya ubona ni ikihe kintu cy'ingorane ujya ubona mu ruganda rwa muzika ingorane zo ni nyinshi bro ni nyinshi cyane umva ni nyinshi urebye nyine nk'abantu bamaze kugera ku rwego twavuga nkaho rusa nkaho ruri hejuru sinzi ukuntu mbibona nyine mu Rwanda cyangwa se muri Afurika bafite grid cyangwa se kwikubira nyine bakumva yuko batafasha abantu bari hasi bafite impano ziri hasi bari underground niko njyewe mbibona yo niyo mbogamizi ya mbere iyindi ya kabiri ni ukuba nk'abanyamakuru abantu ubibona nyine ko bari ku rundi rwego bafite revo bariho gushaka nyine kurya amafaranga y'abantu bari underground ugasanga arakubwiye ati wenda mpa nk'amafaranga 200,000 nkufashe ugasanga ntagufashije anytime nyine aragutereranye ugasanga agusize n'ahantu hatari heza urumva umuntu wakwatse amafaranga wari ufite wenda ari nayo wenda wari ushingiyeho kugira ngo ubuzima bwawe wenda ububayeho ugasanga nyine arayatwaye icyo kintu nyine hariho abantu benshi bagikora kandi hariho ya ni ruswa serivisi wagombwaga wayitangaho ikiguzi runaka oya ntabwo bikwiye pe ntabwo bikwiye na nubwo nk'abanyarwanda tuba tugomba gucanira umuco ngo udacurera ntabwo bikwiye ko umuntu nyine yagukorera ikintu ko hari ikindi umugombye yego ndumva gufashanya biri mu muco nyarwanda ndumva umuco twawukomeza yego ku ruhande rw'abakobwa rw'abana b'abakobwa ni izihe mbogamizi mujya muhurira nazo muri uruganda rwa muzika urumva nyine kuko njyewe naritangira kwinjira mu muziki cyane hari imbogamizi nyine ntarabona ariko nyine muri rusange ngenda nzumva nkabibona sometime nk'imbogamizi nyine yo gutanga ruswa y'igitsina ku bana b'abakobwa bari kuzamuka usanga abantu basa nk'aho bari hejuru babasaba ruswa y'igitsina kugira ngo babasabe babemerere kubafasha iyo niyo mbogamizi ya mbere mbona ihari yego ntabwo birakubaho nta hantu urajya kwaka serivisi aya ntabwo birambaho njyewe kuko ni ikintu gikwiye gucika si umuti yego kuko bimeze ya ariko muri ngo no kujya muri studio mukararayo ibyo ubibona ute birabika ibyo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye gusa njye ntabwo birambaho kuko nta nubwo natuma bimbaho kuko nimba wemerewe kumfasha mfasha utagendeye ngo kuko ngo hari icyo ngo ndi buguhe ikindi kandi njyewe I think nzakora umuziki mfite amafaranga ndabyizeye byose aya ntabwo nyine turi hayi cyane wenda ubu dufite amafaranga menshi ariko nizeye ko ari ibintu bizamvamo njyewe ubwanjye yego ubwo si ntituzategereza amaso agahera mu kirere dutegereje impano kuva wageze kuri izi kamera za bambaliorxa yego izigera izima yego bitekereza
Merci. Ano naho umugisha wageze wahabonye? Eh naho naho umugisha cyane nanabyishimiye. Yego nabyishimiye. Yego. Bakwakiriye. Eh cyane bikomeye. Eh ibindi bindi. Abanyakiriye rwose ndabashimiye. Yego. Okay. So uritege iki mu myaka nk'itanu cyangwa icumi iri imbere ku muzika nyarwanda? Anyway, mu myaka itanu iri imbere numva ko nzaba ndi umukobwa w'icyerekezo ufite ahantu ngeze kandi hashimishije. Yego. Niki wabwira urubyiruko rukitinya? Uvuga ngo nge ndi umukobwa mu rugo ntibakwemera. Ndashaka ugira ikintu ubwira urubyiruko, ugire n'icyo ubwira ababyeyi. Inama nagira urubyiruko rw'abakobwa. Yego. Ikintu ibintu bibiri ugomba kugenderaho. Ikintu cya mbere ni ugukunda ibintu nyine ushaka gukora, ni ukubikunda. Irindi banga rya kabiri ni ugukora cyane. Yego. Noneho ababyeyi bacu batwemerere rwose bumve ko hari ukuntu nyine ababyeyi bumva ngo umuco waracitse. Oya, ntabwo wacitse, ahubwo nuko nyine ibintu bigenda bihinduka. Nimba umwana akora akunda ikintu, nizera ko ushobora kuba wamusapotinga uko ushoboye, ukaba wamufasha. Yego. Kuruta uko undi muntu wo hanze yamufasha kandi wowe ufite ubushobozi bwo kuba wamusapotinga ukamuzamura. Yego, nuko mbitekereza. Ni iki wumva? Ni gute ubyumva ku bana bajya mu muziki cyangwa ariko reka turebe umuziki uko ari buherere. Ni gute ubyumva ko gukora umuziki no kunywa ibiyobyabwenge ari ibintu biruzuzanya ibyo bintu ko mubishinjwa cyane? Mubiziho? Oya, bitewe na kariyeri y'umuntu, bitewe nyine n'iyo mpano ubwayo nyine igaragaza umuntu uko atari. Yego. Hari nk'umuntu ubona video akavuga ati wenda nimba abantu bakitinze kuriya bari ku buriri, koko bakitinze birangiriraho, cyangwa se nyuma hari ibindi byabaye. Nyine usanga ariko abantu babitekereza, ariko ntabwo nabarenganye kuko niko bigaragara. Gusa tugomba kubyiyumvisha yuko ari akazi, atari ukuvuga ngo nyine ngo umuntu ngo ni ikirara ngo ni iki. Oya, biratandukanye cyane. Ashobora kuba ari umuntu nyine ari kariyeri, ibyo by'ibiyobyabwenge nyine bagaragara nk'ababinywa, sibyo? Ariko ni nk'uko nawe ndi muntu, n'undi mukinnyi w'umupira n'abandi bose wamureba nyine ashobora kuba abinywa. Wenda ntibaburamo kuko n'ahandi muri sosiyete babamo, ariko nago ariyo nago ariyo purpose. Yego. Nkawe ndakubona uracyari umukobwa muto kandi mwiza cyane. Merci. Ndakubaza ni izingamba ufite, ni iki kugira ngo wirinde ibyo bishuko kuko byanga bikunda uzahura nabyo? Ingamba ya mbere ni uko nakubwiye ko njyewe mpagaze ku muco wanjye. Mpagaze ku muco wanjye nubwo ndi umuhanzi. Nawe ntiwemeranywa n'abavuga ko gukora umuziki, umuntu ukora umuziki abanywa n'ibiyobyabwenge? Ntabwo mbyemera pe, habe na gato. Mbifata nk'akazi nk'akandi. Nta kintu ufata wowe? Oya, njye na nubwo nywa n'inzoga nta kintu cy'ibiyobyabwenge na kimwe. Oya, nyine niko nsanzwe, nubwo ni ibintu nyine bimbamo njyewe. Ntago yego, ntago ari ibintu mpigahiga ngo mu bindi bintu. Wapi wakongera ukabakubita akantu hariya bakareba ukuntu iyo uri kuririmba niyo utari kuririmba iyo ari ibintu bibiri? Nta kibazo. Okay, twagiye. Disi njya nkukumbura kubera uburyo ntungura ibintu byose untunguza, nasanze ari byo bintu njye nkeneye. Icyizere mu buzima umanje nicyo nkeneye. Obiri fizikari ayo so humble boy tell me you love, kuko binera akanyamuneza. Yuhu, kuko binera akanyamuneza. Nawe ubu nduzuye, nawe uragunyuzuza, nawe uragicyuzuza. Nkawe boy kinyuzuriza umutima. Tujye mu rukundo dutone kabaheta, right and the left dutone kabaheta, shoto kuriya dutone kabaheta, ep den dutone kabaheta, toneka toneka tone kabaheta. Wow, ndahamanya nawe urakoze cyane. Merci, merci. Wow. Yego. Mbwira n'abakunzi badukurikiye, umuntu wese uri kutureba
kurwose ni impano yigendere ni zabo eh nje niko navi ndabeshye okay merci merci ukuntu biririmba ukuntu sounding akabisa umba kufite ukintu cy'umwimerere uri kwiniro no no mutoba ariko urakoze by the way yego nutangira gukora tuzabona ibintu byiza byiza cyane mbahishiye mbafitiye bafite indirimbo nyinshi mfite gushyira hanze umva munyitege kabisa iyo uri kuririmba n'akantu cyaka ko dusa nk'abaga iyo uri kuririmba wiyumva ute iyo ndi kuririmba sasa umva numva nuje nta nubwo nshobora kumara iminota ibiri naririmbye iyo kuririmba ni ibihe byimbira uba wimba mba numva nuje mba numva nta kindi kintu kiri mu mutwe usibye ibintu ndi kuririmba noneho hari n'igihe nyine ni ibintu bitajya binshobokera kuko umuziki umbamo nshobora kuba ngo ndi muri class nyine kwa kundi andi baba bari nko gukora etide nkumva umuziki nyine uri mu mutwe nkumva ndi kumva ibintu by'indirimbo yego urumva nyine ko ni ibintu bimbamo nizeye ko bitazica amasomo aya nago byayica nawe uzi kuririmba ni nabwo buryo uri umuhanga mu ndagerageza yego ndashaka kugira badukurikiranye yego yego ni icyifuzo watanga cyane icyo usaba abantu bari muri uyu muziki bagezeyo cyangwa bafite aho bahuriye n'uruganda rwa muziki ni icyo basaba anyway urakoze ikintu nasaba abantu bafite nk'aho bafite indi level bagezeho yego nago twese abantu twangana I know sibyo turabizi nyine ko wenda hari abantu benshi baba bari munsi nyine y'ibirenge byayo niko dukunda kubyita baba bari underground kuri bo ariko ikintu nabasaba nuko nyine bareka kujya basuzugura ibintu kuko bajya bacumuga ni mu Kinyarwanda ngo utaza akazakura baga umutavu yego nago wasuzugura umuntu nyine ngo ari underground nago uzi ngejo azaba iki sibyo njyewe I think muri ubu buzima tubayeho nk'abantu bari mu ma esikariye sibyo ushobora kuba uri hejuru undi muntu ari hasi sibyo ejo uzakubitana nawe azamuka nawe umanuka cyangwa se umanuka nawe azamuka niko tubayeho muri ubu buzima nizera ko twagakwiye gufashanya nk'abanyarwanda nk'uko bisanzwe biri no mu muco wacu yego nicyo kintu nabisabira ni ukureka nyine gutererana abantu bari hasi yego urifuza ko habamo ubufatanye yego habamo partners hagati yawe yego rero nka bambaliorxa ntabwo tuzigera twemera impano yaba nto yaba nini izima umva ndabashimira cyane n'ukuri icyo tubereho ni ukubashyira ku mugaragaro thank you merci merci kandi nyine imana iwe wafashemo pe yego rero ndashaka tugana ku musozo yego ugira ikintu ugire nk'inama uha urubyiruko nanone wifuza kwinjira muri uyu muziki ubabwire attention okay urakoze cyane inama naha urubyiruko rugenzi rwanjye especially abantu bakiri underground bari kuzamuka nuko bakora cyane nk'uko nabivuze nanone nongere mbigarukeho gukora cyane ndetse no gukunda ibintu barimo gukunda kariyeri barimo ibyo byabafasha nyine gutera imbere yego akongeramo n'akantu ko gusenga yego byose buriya yego ndasenga ndirimba no muri korali urimba no muri korali niho bikomora babe kandi ndirimbaga muri korali nakuriye muri korali yego nakuriye muri korali kuva nkiri umwana mutoya cyane kugeza n'ubu ndabazi ndabazi ndashaka hari indirimbo yabuze tuba twiki hari iyo nshobora kuba nziho gato mbere y'uko urugamba rukara abera twuzuzwa imbaraga mbere yo kugera aho twiheba umwami yihutira kugaba imigisha
ikisukiranya ibyo birahagije yego reka nkubwire ngo ndagushimiye yego nanjye ndagushimiye hari ikintu wakongeraho nta kintu nakongeraho cyo nakongeraho ni ukubashimira ndabashimiye cyane mwakoze nukuri mubyumve ko mbashimiye natwe turagushimiye ikindi gihe twazagushaka twazakubona yego mwambona nta kibazo yego ni mu rugo nta kibazo ya murakoze cyane murakoze abakunzi ba bambaliorxa rero mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro ngira ngo muri kubona iyi mpano nukuri mugire mushyigikire mushyigikire abana bakizamuka bafite impano mushyigikire abantu batazwi ariko bafite impano mubatere ingabo mu bitugu twebwe nka bambaliorxa icyo tubereyeho ni ugufasha buri umwe wese ubishaka nawe uramutse ufite impano uramutse ufite ubuhamya ufite destiny waduhamagara tukagufasha tukamurika impano yawe tukamurika ubuhamya bwawe niba ari icyo bwafasha icyo tubereho ni ugufasha siko byumva gaju yego niko mbyumva ni nako mbitekereza ibyo rero twakomeje kubana ni sedumaka nk'ibisanzwe nkaba nakubwira ngo kora subscribe share and comment tata la vita